inyamaswa ikunzwe cyane, inyamaswa irinzwe cyane, inyamaswa idasanzwe kubera imyitwarire n'imiterere yayo. Ibyo bikiyongeraho kuba ari imboneka rimwe ku isi, bigatuma rero ibihumbi by'abantu baturutse imihanda yose buri mwaka bakora ku kayabo k'amadolari n'amayero bakerekeza mu mashyamba ari mu birunga byo muri Afurika y'Uburasirazuba, bakazamuka mu butumburuke mu bukonje bwinshi kugira ngo nyuma yaho bajye bavuga ko byibuze inshuro imwe mu buzima babonye icyo gisimba gifite imwe mu miterere ndetse n'imyitwarire byegereye cyane by'umuntu. Baba bagiye kureba ingagi, ingagi zo mu misozi. Ese wigeze kubona ingagi? Waba suteganya kuyibona? Uko byabimeze kose n'ukurikira iki kiganiro urakuramo byinshi bigufasha kunguka amakuru mashya kuri iyi nyamaswa idasanzwe, ndetse bibaye byiza ukaba warushaho kugira icyifuzo cy'uko umunsi umwe uzirebanira n'ingagi amaso ku maso. Mureke twanzike. Zikunze kwitwa ingagi zo mu misozi. Abasiyantifike bazita Gorilla Beringei Beringei. Ni inyamabere, zikaba indya byose, ziba hamwe mu miryango. Muri rusange ingagi baho imyaka 35 ushyize ku mpuzandengo, uretse ko iyo zitayeho neza zishobora kugeza no ku myaka 50. Ihagaze hamwe ishinze amaboko n'amaguru, ibipima metero 1 na santimetero 70 z'ubuhagarike, wayashyira ku munzani ukayisangana ibiro bishobora no kugera kuri 275 ku ngabo. Ingagi ni inyamaswa ziri mu kaga ku buryo hatabayeho uburyo bwo kuzibungabunga zashyiraho burundu. Muri iki gihe umubare w'ingagi ku isi ugera ku 1,000,000. Igishimishije ariko ni uko uwo mubare ukomeje kwiyongera. 1/2 cy'umubare w'ingagi zo mu misozi ugisanga mu mashyamba yo mu birunga byo muri Afurika y'Uburasirazuba. Ibyo birunga bikaba biri ku mupaka utandukanya u Rwanda, Ubugande ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ingagi zo mu misozi ni bumwe mu bwoko bw'ingagi zo mu Burasirazuba. Hari iziba mu bibaya, hari izo bita Gorilla Beringei Graweri, hakaba n'iziba mu misozi Gorilla Beringei Beringei. Ubwo nitwongera kuvuga ingagi muri iki kiganiro, turaba tuvuze izo mu misozi, arizo Gorilla Beringei Beringei. Zikaba rero ziba hejuru mu misozi, ahara butumburuke buri hagati ya metero 2400 n'4000. Ubutumburuke nk'ubwo bukwiriye zikaba zarabusanze ku birunga biri hagati y'u Rwanda, Uganda na RD Congo. Zarahashimye maze zishimira kuhatura. Ikibabaje ni uko ako gace gahoramo intambara n'urugomo by'urudaca. Atari hagati y'ingagi ubwazo, ahubwo hagati y'abantu batanatuye muri ibyo birunga. Nyamara iyo mishyamirano ya hato na hato yabo igahurwaho ba rushimusi hafi kuzigera ku buce. Uretse izo ndwano zayogoje ako gace, nanone ingagi zigirwaho ingaruka mbi n'abantu bibasira amashyamba bashaka ubutaka bwo guhinga, abacukura amabuye y'agaciro, tutibagiwe abashaka imbaho, inkwi ndetse n'amakara. Zimwe mu ngagi zifatwa mu mitego y'abahigi, akenshi baya nahashinzwe bagamije gufata izindi nyamaswa zitari ingagi, dore ko nazo zitabuze muri ayo mashyamba. Imihindagurikire y'ikirere nayo ni ikibazo kibangamiye ubusugire bw'izi ngagi. Uko isi irushaho gushyuha ni nako izo ngagi zirushaho kujya ku butumburuke bwisumbuyeho ngo zirebe ko zahangana n'ubushyuhe. Iyo hejuru rero zikahahurira n'izindi nyamaswa zifite ikibazo nk'icyazo, bikarushaho kuzigora zose. Nanone kandi nyinshi mu ngagi zimenyereye gusurwa na ba mukerarugendo. Ibi nabyo bihinduka ikibazo kuko bashobora kwisanga bazanduje indwara. Aha twavuga nka coronavirus. Abashinzwe kwita kuri parike bafite impungenge ko mu gihe umuntu umwe ufite iyi virusi yakwirengagiza ingamba byibura imwe mu gihe agiye gusura ingagi, ashobora kwisanga yanduje imwe muri zo. Ubwo nayo yakwanduza izo zibana mu muryango, umuryango ukaba wakwanduza uwundi. Izo mu Rwanda zikaba zakwanduza izo muri Kongo, cyangwa izo muri Kongo zikanduza izo mu Rwanda. Ibyo byombi kandi byashoboka mu gihe ubwandu bwaturuka muri Uganda, dore ko zaho zibereye mu birunga. Ibya Uganda cyangwa Kongo cyangwa u Rwanda ntacyo bizibwiye, zijyaho zifite amahoro. Ubwo rero hatabayeho kwitonda,
zashirira kuri turiya ducumu twiriya virus itera abantu COVID-19 cyangwa ikindi cyorezo abantu bashobora kuzizanira. Umuryango wa International Union for the Conservation of Nature ushinzwe gushyiraho amabwiriza ngenderwaho mu kurengera ibinyabuzima wavuze ko guhera muri 2008 ingagi zitari zikiri inyamaswa zugarijwe cyane ahubwo zari inyamaswa zugarijwe. Aho kuba critically endangered, ubu ingagi ziri endangered gusa bitewe n'uko umubare wazo ugenda wiyongera. Ariko kandi hatabayeho kwitonda, imibereho yazo yasubira kuba critical. None se ni iki gifasha ingagi guhangana n'ubukonje bukaze buhora iyo hejuru mu birunga? Ingagi zo mu misozi ziba zifite ibyoya birebire ku ruhu rwazo kurusha ababyara bazo aribo ngagi zo mu burasirazuba zibera mu bibaya arizo twakunze kugarukaho nka Belengay Graweri. Ibyo byoya rero bikazibera nk'igikoti karemano zifubika. Nanone kandi ingagi zo mu misozi usanga ari nini kurusha izindi ariko zikagira amaboko magufi uzigeranije n'izindi. Nizikenera amaboko maremare cyane kuko nubwo zifite ubushobozi bwo kurira ibiti ntizibikunda kuko inshuro nyinshi ziba zibereye ku butaka. Ku rundi ruhande ariko, kimwe n'izindi maguge zose, amaboko y'ingagi ni maremare, amaguru akaba magufi. Ingagi ziba mu muryango ugizwe n'izigera kuri 30 zikagendera kuri gahunda isobanutse neza. Haba harimo imwe izikuriye mu myaka ikaba ari ingabo kandi akaba ari iyobora umuryango yitwa Silverback. Impamvu yitwa Silverback nuko ku mugongo wayo iba ifiteho ubwoya busa na silver. Silver niyo twita feza, back ni umugongo. Silverback cyangwa ibara rya feza ku mugongo, iryo bara rigenda riza uko isaza neza neza nkuko umuntu azana imvi. Uretse Silverback, mu muryango haba harimo izindi ngabo zikiri nto, ingore ndetse n'utwana twazo. Ya yindi yoboye niyishyira kuri gahunda imikorere yose y'umuryango, ibijyanye no kurya, gushaka aho zisasiye ibibabi ngo zijye zihaba ndetse no gukora ingendo. Agace k'ishyamba zikoreramo ibikorwa byazo cyangwa se ubwatsi bwazo kaba kangana na kilometero kare ziri hagati y'ebyiri na 40 ku muryango umwe hafi umurenge wose. Iyo hagize ikintu gicokoza Silverback irarakara maze mu rwego rwo kwerekana imbaraga zayo igahagarara yemye ku maguru abiri igaterura ibyishyikiriye byose ijugunya hirya no hino ikihondagura ibipfunsi mu gatuza bikavuga nk'ingoma. Ibyo byose ikabijyanisha n'urusaku rwinshi mu mutonto mukuru umutima icyo ari cyo cyose kiri hafi aho. Ibaze rero igufashe, simbi kwifurije. Nyamara nubwo ibi bishobora kubaho, ubusanzwe ingagi ni inyamaswa zidakunze kurata imbaraga, ziba ziturije ntawe zendereza kereka ari wowe ziyenjejeho. Ahoho nawe urabyumva nyine, ntuzabikinisha. Aho mu mashyamba y'inzitane ingagi ziba zifite icyo kurya gihagije. Zikunda kwirira imizi y'ibiti, ibiti bikiri bito, imbuto, ibyatsi, ibishishwa by'ibiti n'imigano. Ingagi ihaka amezi 9 nk'umuntu kandi ikabyara akana kamwe. Nubwo rwa nyina bari runini, agahinja kayo kaba ari kanzinya katerengeje ibiro 2, nikaba gashobora kugenda uretse kwitendeka kuri nyina gusa. Guhera ku meza nenyi nitangira kugaheka mu mugongo kugeza kagize imyaka 2 cyangwa 3. Iyo urebye ukuntu ingagi zikiri nto nko ku myaka 3 kugeza kuri 6 zitwara, ubona ari nk'abana b'abantu. Ubukubaganyi bwinshi, kwiriza umunsi zikina, zurira ibiti, zigaragura, zimwe ziruka ku zindi, kurya umunyenga ku mashami y'ibiti, mbese bya bindi byose wakora gukira umwana, cyane cyane niba warakuriye mu cyaro. Nanone ingagi ziba mu bigo zagiye zigaragaza akantu k'ubwenge. Hari n'izagiye zimenya guca uturenga duke duke nk'utw'abantu, urugero nko gutunga urutoki cyangwa kuvuga ngo ngwino. Wowe ukurikiye Trek Tours, nongeye kugushimira kugeza aha ngaha ureba ino video. Hari byinshi twavuga ku ngagi, gusa aha twayivugagaho muri rusange.
twizeye ko mu gihe kiri imbere tuzagenda tubirambura kurushaho. Wowe gusa icyo usabwa ni ugukora subscribe. Mbibutse ko iyo wakoze subscribe kuri Trek Tours inshuro imwe biba bihagije. Igikurikiraho ni uko iyo dushyizeho video nshya ujya muri subscriptions ugahita uyibona, cyangwa se wajya kuri home ukabana nayo bayigusuggestinze. Iyo wakanze akazogera bwo rero biba akarusho, kuko dushyiraho video ako kanya ugahita ubona ubutumwa bikumenyesha. Mbega byiza, murakoze kureba no kumva. Trek Tours.